mwongereho ni ikintu kigaragarira buri muntu wese ndetse namuganye nakibona ko mu byaha byose ubushinjacyaha buri mu kunshinja nabwo ubwabwo burahuzagurika ni ibyaha nabwo ubwabo batazi icyo bandega kuko ibyo banatangiye bandega uyu munsi nta naho binahuriye n'ibyo ndi mu kuregwa uyu munsi batangiye bandega ibyaha bimwe nkabyisobanuraho bakabikuramo ejo bagashaka ibindi nkabyisobanuraho none namwe ubwanyu murabyibonera n'amaso yanyu ko mu by'ukuri aba bantu ibintu bandega nabo ubwabo bakuzaguruka mu byo bavuga bameze nk'aho bari kunsubiza mu mazimwe kubwira umuntu ngo subira mu bintu wavuze kandi navugiye kuri pibulike ntabivugiye mu ibanga ni ibintu batakagombye kumbaza uyu munsi niba koko nk'uko umushinjacyaha yivugira ubwo ati ni ikinyarwanda yavuze ntabwo ari ururimi rw'amahanga yakoresheje yakagombye kuvuga ikinyarwanda yaracyumvishije ntaba akingikira ngo ngo navuze ibikingo bimusobanukire mu bigaragara rero ni ibintu byo kugenda bashakira ibyaha kuko niba atinyuka akavuga ngo kereka ngo bandekuye ngo umunwa bakawufunga ngo amaboko ngo bakaha nawe ubwanyu murumva ko ni imvugo mbi ni imvugo zirimo menace zidakwiye kubwirwa umuntu zitakwiye kubwirwa umuntu w'umunyagihugu ntabwo harimo gukunda umuntu w'umunyagihugu kuko niba ukunda igihugu ufate umubyeyi nkanjye ntiyarigeze nshaka gutoroka n'umunsi n'umwe yewe n'izo videwo nari kuzivuga ndi hanze nari mfite pasiporo ntabwo byari kunanira nurangiza ushake kumusabira igifungo kimfunga nta mpamvu ngo objekitifu aba kunyohereza mageragere kugira ngo mbabare nyamara nawe ubwawe wizi ko umutimanama wawe ibintu uri bukunshinja byose nta na kimwe cy'icyo ndahamya neza ko umutimanama w'umushinjacyaha wubwe uzamutira vaya kuba ashaka kunshinja ibinyoma kandi abizi neza yuko ambeshyera agashaka kunzanaho ibirego bya sheki ajya gutandukanya umugore ufite iyo sheki ngewe abizi neza yuko ibyo bintu byose ari byari kumpambiraho ese icyo kirego niba cyaratanzwe muri ribu ribu yigeze impamagara ngo nisobanure kuri icyo kibazo ese na ribu yari amenyo ko natangiye mbibabaza kuva kare icyo kirego kuki kije uyu munsi mu gisuzuma n'ubushishozi mu bwenge bwanyu na konsiyanse yanyu n'amategeko yanyu mwizeye ko buha perezida w'ubu buryo kiza guhera muri 2018 kugeza muri 2020 uwo muntu we yari afite sheke y'itagaciro kuko atari yarabimenyeye bakayirebera ku kwezi kwa gatanu muri 2018 ese mu kuyinagira ntihamagare inani ariko yaranguze ko mwigeze mbona icyo kirego ngo nigere yiburana nigere yisobanura mu agaciro iki mwibaze nawe kubera ngo ni muri uko kwezi kwa gatanu muri 2020 ikindi cya kabiri kuvuga ngo ngire navuze amagambo ngo ayo magambo ngo yari agamije ngo ngo yari guteza ibibazo ngo yari guteza inkuru ninde muntu wishwe n'amagambo undi muntu yavuze ngo mvuge ko wenda iyo ntwaro y'amagambo nayikoresheje bigatuma umuntu runaka apfa ese kwitwaza ngo nahamagariraga abantu mu manifestasiyo idamange ni nkanjye ko nabasobanuriye nyitangira ko ndi umuntu w'isembure no mu mudugudu bwabo batari banze ko navugishijwe n'agahinda k'abaturage bababaye ndi nkanjye wahamagaraga abaturage ngo bankurikire bakaza tukajya gukora iyo manifestasiyo ibyo ubwabyo bagombaga kumva ko uwo muntu wabivuze nta gaciro ibyo bintu byahabwa si n'umuyobozi ngo uhamagare abaturage nyobora nta n'ishyaka mfite ndimo narabibabwiye ngo mvuge ngo ndahamagara abanyeshyaka banjye banyoboke ninde wari kunyoboka niba ari kumwiki ese kuki bataretse ngo icyo gikorwa kibeho ahubwo bandegere amakosa yabayemo niba baragikumiye icyo bandega kindi ni ikihe niba naravuze uburenganzira bwanjye mpabwa n'itegeko nshinga nk'umunyagihugu mumbaza ngo navugiye abantu nkanjye nabavugiye nk'umuturage ukunda igihugu cyanjye kandi mpabwa n'uburenganzira n'itegeko nshinga kuvuga ibintu uko mbyumva n'uko mbibona ni uburenganzira bwanjye ntabwo rero mu by'ukuri ibyaha ashaka kunshinja
ari byo namwe ubwanyu murabibona n'abantu bose babyumva barabibona ko ari ibintu byo kugenda bampindira kuko intego ni ugufungwa ni iki gituma bansabira gufungwa kandi nta cyaha kirimo kigaragara hano kifungisha ni ikihe cyaha kigaragara ahangaha ni nayo mpamvu ntekereza ko n'abo baje iwanjye bikomerekeje ku bushake bwabo wenda kugira ngo bambonere icyaha kuko nta cyaha bambonera kandi mubikurikiranye neza umushinjacyaha hari ikintu avuze aravuze ngo nawe ngo ni uburyo wo kundinda umutekano muri gereza kuki ndindirwa umutekano muri gereza igihugu cy'u rwanda ntabwo gishobora kurinda umutekano w'umuturage uri hanze igihugu cyacu ntabwo gifite umutekano ku buryo kumucungira umutekano ari ukunjyana muri gereza kandi koko mu bigaragara bari abantu benshi y'iwanjye nababwiye ngo nta hantu hamwe muzabona ribu ijya ahantu mu rugo rw'umuntu ugiye ku mamoto sindigera mbibona n'umunsi n'umwe ari icyo gihe igihugu cyacu cyaba gikennye bihambaye niba batabona imodoka yo kugendamo bagiye gufata umuntu bagatega moto zitazwi nk'uko uvuga ngo abantu benshi y'iwanjye baje nk'abasigaye bari bazanywe n'umugambi mubisha baje kunkorera ikintu kibi kugira ngo bemere kwitwa ribu ni uko hari uwakomeretse ubundi bagombaga gufatwa nk'abagizi ba nabi bamaze kunkorera umugambi mubi wari wateguwe n'abo bantu barwanya kandi bamuha ubusa njye nta gikorwa kibi nigeze nshaka gukorera igihugu cyanjye iyo mbishaka nari gusohoka nkajya hanze nkasakuza nkavuga ariko nari mu gihugu navugiye mu gihugu kuko nari umunyagihugu kandi ugikunda utanateganya no kugihunga na rimwe kandi iyo nza kuba ndi umuntu w'umugome nshaka kuvuga nkunyuze mu gihugu mu gihugu ushaka kukivuga nabi nari gutangaza ngateza ubwego umunsi bamurikiye ahoraga iwanjye yarafashe minisiteri ayimurira iwanjye azanywe no gukora ntebe ubwoba ambwira ngo perezida wa repubulika yamubwiye ngo niceceke ngo cyangwa mbi akanyereka mesaje za dani mwiza yamubwiye ngo araragize iwanjye ngo yarangije araragize iwanjye ati nyemerera dufatane ifoto ati kugira ngo nyimwereke ko nahageze ati kuko ninka yimwereke nanjye mbarangije iyo ritotire birakoreye nk'umuturage kandi bavuye uburenganzira bwanjye bwo kuvuga ibyo mbona nk'uko mbibona ntabwo bari bafite uburenganzira bwacu ujye nkabona rero mu by'ukuri baretse ibintu by'ubugome no kumva bigira ibirego n'ibiki bashyira konsiyanse yabo ikabanza ikabemeza ikintu cyiza bagomba gukora bakareka gukora ibintu bimwe ikindi cya kabiri babanje kunshinja ngo nkorana n'abantu bo hanze ngo abo bita ibigarasha ngo nibo bankoresha ibyo bimera bisuzumye nyakubahwa perezida w'urukiko babuze icyaha na kimwe kimfata kuko nta muntu n'umwe mbere yo gusohora video navuganaga nawe muri abo bantu no muri mesaje abantu bagiye banyandikira bambwira wenda bati wakoze wadukoreye ubuvugizi wagize neza ijambo nabasubizaga ni ijambo rimwe nababwiraga ngo murakoze urakoze imana iguhe umugisha navuga ko batangiraga mesaje bavuga ati umunsi witwa runaka ntujyana nawe bigaragara yuko rero abo bantu sinigeze nkorana nabo no mu mamesaje bagiye babona hari n'aho abo bantu nabo banyandikiye bandikaga bambwira bati dore twabonye amakuru kuri wowe kuri igikora nk'uko utagikorana na ribu ahubwo uje gusenya opozisiyo bigaragara ko nabo ubwabo batamizera njye ntabwo nkorana n'abanzi b'igihugu nta bantu bandi bakoresha bo hanze ngewe na poziveri kubera esipi patiyotisi yumvaga buri munyarwanda wese agomba kugira uburenganzira mu gihugu cye bungana n'ubundi akishima akanezerwa akabona ibyo yakagombye kubona mu gihugu cye naho rero iby'ubushinjacyaha bumushinja byose ni ibinyoma namwe ubwanyu murabibona n'amaso yanyu murakoze nta kindi nakongera ko gusa icyo mbasaba mwebwe mu bushishozi bwanyu muri na konsiyanse yanyu n'amategeko yanyu mwize n'ukwemera kwanyu ntazi murahita mubibona ko ndengana haba basaba kumfungura mukirengagiza ibyo bambeshyera mukandenganura mwebwe mukamfungura nkajya mu rugo ngasanga abana banjye nabivuze ibintu bya nta bimenyetso na bimwe nabasha kuzimiza video zanjye zirahari zarasohotse mu rwego rw'isi hose ziravugwa nta muntu n'umwe ntabwo ushobora kuzisiga uyu munsi telefone yanjye nibo bayifite
ibimenyetso byose barabishatse barabibuze n'ibipapuro byanjye byose amadokumenti yose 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 ari mu maboko yabo ikintu nanjye kandi baramfite ariko uyu munsi mubushatsi mwebwe nk'ubushinja nk'ubucamanza mwanyitera ngasanga abana banjye kuko objectif niyo kumbabaza nta kindi ariko mukarengera ko ndi umunyarwanda mwebwe mukabona ko ndi umunyarwanda ukunda igihugu mukandikura ngasanga abana banjye kuko nabo barankeneye nibyo nabasabaga murakoze cyane. Murakoze nyakubahwa perezida. Idamanye tariki 15 z'ukwezi kwa kabiri 2021 yagabweho igitero n'itsinda arazi mu rwego rwo gushimangira imvugo za madamu Idamanye nagira ngo ntumire ubushinjacyaha mu itegeko mpanabyaha itegeko code penal 2018 article ya kabiri article ya kabiri aho itanga definition de l'infraction ibisobanuro by'icyaha ijambo ritangirane igikorwa rero ntabwo imvugo ari igikorwa ni amagambo abiri atandukanye bivuga yuko icyaha ni igikorwa rero ntabwo umuntu ashobora kuvuga hanyuma bivuzwemo igikorwa nagira ngo ubushinjacyaha bubashe gutandukanya amagambo Idamanye yakoresheje amagambo ntabwo akoresheje ibikorwa urasanga nta materiyalite ihari n'imwe ntabwo imvugo ishobora kuyikuba materiyalize ntibishoboka kuko igikorwa cyari kudasa imvugo kudasha agaciro ni byose bagiye bavuga ni ibikorwa ariko nta bushinjacyaha bubasha kugaragaza materiyalize urabona ibyo ngibyo tugashinja tuvuga ko nta mpamvu zikomeye zatuma uwo twunganira akomeza kuba muri kondisiyo arimo zo gufungwa cyane ko ibyo cyane ko umushinjacyaha utabasha kugaragaza impungenge zifite mu gihe yaba ari hanze kuvuga yuko bamucungira umutekano abanyarwanda bose rero babatwara muri mageragere bagacungirwa n'umutekano kuko niho hari umutekano ahandi nta mutekano uhari twebwe nk'abanyamategeko tuzi n'igihugu cyacu dufite umutekano usesuye tuzi ko inzego z'ubutegetsi zihari z'ubuyobozi kandi zubahiriza umutekano mu banyarwanda kurekura rero byamagaragaga ahubwo ni ihame kubera ko igifungo ari exception tukaba twumva yuko ubushinjacyaha urukiko rushobora kugendera kuri exception turengagije principe ihame ikindi kandi tugira ngo twibutse ubushinjacyaha yuko tutaragira mu isi y'urubanza kuko twumvise detaye bagiye bakora basubiramo bakora interpretation n'ibindi dusanga ari mbisi ariko cyo twarebagaho impamvu zikomeye cyo dusanga zidakwiriye cyangwa zituzuye kandi tubagaragaje yuko n'ifatwa rye ritigeze rikurikiza amategeko ikindi kandi monsieur le president ushinjacyaha bwivugiye imbere y'urukiko yuko umuyobozi w'umurenge yatereze umuyobozi w'isiporo icya mbere dushaka ko urukiko rwagaragazwa n'ikimenyetso ese power of attorney yava ku murenge birasuzugura kugira ngo ayitsikaze
yava ku murenge igahabwa umuyobozi w'isibo. Umuyobozi w'isibo niwo wungirije umuyobozi w'umurenge. Umuyobozi w'umurenge igenda ahari asimburwa n'umuyobozi w'isibo. Usibye n'uko nabyo Monsieur President ntabwo ari ukuri. Ukuri ni uko inzego zasangariye urugo rwa Idamange zaje zigenza zidafite umuyobozi n'umwe. Ibyo bishimangirwa nk'uko ibyo turimo turavuga ubushinjacyaha mu kwisobanura buri ko bwivuguruza. Mu mwanzuro twashikirije urukiko twawutanze mu gitondo bwa saa cyenda z'ijoro kubera ko twari dukora kuri dosiye. Ntabwo muri akadakizasiyo bavuga yuko hari umuyobozi bajyanye. Ni nacyo kimenyetso kigaragaza yuko ibyo bavuga imbere y'urukiko bifatwa nk'amagambo. Ntibifite gufata mu kuri. Ibisigaye turekeye ubwisanzure ubutabera kugira ngo madamu Idamange ntazigere asiga imvugo ze mu rwego rwo kubahiriza amahame y'itegeko nshinga n'andi mategeko mpuzamahanga u Rwanda rwashyizeho umukono nk'uko muyazi. Ndumva byose byavuzwe ariko Monsieur le Président, Monsieur le Président, hari ikintu dushaka kugira ngo tubibutse urukiko. Yavuze yuko ngo jenoside ikoreshwa nk'iturufu ngo bagorora ikoreshwa nk'iturufu nk'uko jenoside ari iturufu. Sinzi uburyo yabivuze. Ariko kuko ubushinjacyaha bwafashe orientation ivuga yuko jenoside ari iturufu, ntibufate yuko Covid ari iturufu. Iyo ni orientation y'ubushinjacyaha. Urukiko rero ntiruzaba umutego wo kuvuga yuko jenoside ari iturufu, kuko nakora nshobora kuba iturufu. Ni expression biba ari magambo, ni ijambo rye yakoresheje. Turashoje kuri ako sekisiyo neza. Asigaye gusa kugeza amategeko, gusa batazi ubutabera.